Iki cyambu cyageze mu maboko y'ingabo z'u Rwanda mu ma saa 2, nibwo twinjiye muri uyu mujyi. Mu byihutiwe rero kugaruzwa harimo iki cyambu. Nk'uko mukibona, ni icyambu cyakoreshwaga n'ubuyobozi bwa leta ndetse n'abaturage bahakoreraga ibikorwa byinshi birimo kuroba amafi, birimo kwambuka hakurya hariya murabona ko hatuwe. So mu byihutiwe kugaruzwa vuba rero nyuma y'uko umwanzi ahavuye harimo n'iki cyambu, nk'uko harimo na kiriya kibuga cy'indege. Kiriya kibuga cy'indege gipima ibirometero 2, ni ukuvuga ko kigiye nacyo gutangira gukoreshwa. Mwakibonye ko ari cyiza, cyari kimaze igihe kinini kidakoreshwa, hafi imyaka 5, nk'uko n'iki cyambu nacyo cyari kimaze imyaka igera muri 5 nacyo kidakoreshwa. So ni ikintu cy'ingirakamaro rero, kuko ubwo imigenderanire muri rusange n'utundi turere, ibyavaga mu majyepfo bijya mu majyaruguru, ibyavaga mu majyaruguru bijya mu majyepfo, ubu inzira igiye kongera ibe nyabagendwa y'amazi. Ibice byinshi aho tuvuye ntabwo twahashyira ingabo zacu, ntabwo zahakwira hose, ariko nyuma yo kubamenyereza bakabona ko bishoboka, ahangaho mu by'ukuri baranahajya mu kanya, kuko urabona amato azanye navy yabo. Dore urabona ubwato hakurya hariya bwahageze. Twavuganye nabo mu mwanya, umuyobozi wabo muraza guhura nawe muganire. So ndumva iki cyambu turi bugisige mu maboko yabo, kuko twe urugendo ruracyakomeza, nubwo twakuyemo Mocimboa da Praia nk'icyicaro gikuru cy'ibyihebe, ariko turashaka no kubikurikirana n'ahandi hose byagannye. So ubwo rero ntabwo twagera aho tugenda dusiga tugera kandi tugikomeza urugendo rwo gukurikirana ibyo byihebe kugeza tubikuye ku izima, bikava muri aka karere nk'uko ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwabidutumye. Icyatubashije kuhatsinsura umwanzi hamaze igihe kingana n'imyaka 5 nk'uko wabivugaga, nta kindi, ni ya discipline y'ingabo z'u Rwanda no kwihangana, icyo twita endurance, kwihanganira ibihe bibi ibyo ari byo byose. Abenshi bikunda kunanira. Ibyo rero ni ibintu bidufasha cyane cyane muri aka kazi kagoye, kuko ntabwo byari byoroshye nyine kugenda amanywa nijoro, mu mvura, mu kuzuba, aho ugeze ukarya ugakomeza urugendo nta wakugemuriye, rimwe na rimwe biva kure, kubera kuko twaje dutabaye nyine nk'uko ubibona. Ariko kwihangana, kutava ku izima, discipline twatojwe yo guhagarara ari uko ushoje intego. So nicyo cyatumye tubigeraho muri rusange, ariko nanone n'abasirikare beza batojwe gukora akazi neza, nabyo ni ibindi bintu umuntu yakishimira mu by'ukuri byatumye tugera ku ntego vuba cyane mu gihe kitarenze ukwezi, kandi koko hari hamaze imyaka hafi 5 hari mu maboko y'umwanzi. Murakoze.